Utera imitoma ngo uvuge ibigwi. Ndabizi chéri, nzi ko unkunda, ibyo ndabizi. Ngiye kukuvuga ibigwi, uri mwiza, urabahiga bose. Ibi byo nari mbizi, chéri. Buno ubaye igikombe, nashyiraho n'umuti bashaka bakawumena. Chéri, washaka kundereza imitoma gusa ko watuma ndira pe. Ni ukuri, uri igikukuri cyanjye, uri ikiringiti cyanjye, uri umukandara gwanjye, uri ikareso yanjye. Kiwerewere. Ukunda kuba agaciro k'ibima no umwanzuro ukomeye. Ibyo nari mbizi nkivuka, nari nzi ko nzabona umugabo umeze ngawe. Iyo abakobwa bakurebye, iyo numvaga nanjye ndi kuvunagura gusa, ndi kuvunagura guturukana n'urukundo rw'unyereka. Gusa nabamuze byose n'ubuzima bwanjye nabamuze. Supposed to hear of this. Kwitonda kwawe bikugereranya, uri umwana mwiza, agahu karanyereye, bati uri amavuta y'amadahano, uri ibuye rya yasipi, urusha amarijani igiciro cyinshi. Icyo cyo wanjye. Ariko madamu. Weho umva nkubwire, yo kuvuga ngo madano sinibiki, chéri, ushaka kumbaza? Akakubwira Chéri, gatoya. Nakubwira, Kangana chéri. ngo ko ngiye kukubwira pe. Funke! Wowe ugiye kumbwira ushaka, ntabwo wanabimbwira, kuko uzi ko ugiye kumbwira amagambo y'isukari, amagambo uvugaga buri muntu wese akakwifuza. Iyo ugiye kumbwira gutyo ushaka, ntabwo wanabivuga, nkunda pe. Kanze nkubwire kwa muretse muhafu madamu, uburyohe buhora mu kanwa bugahinduka ubusharire kuri gutahukana. Mbwira, ni ukuri gutahukana. Chéri, ibyo uri kuzana ni ibiki tena? Imitoma zikubara nyinshi, imitoma nibwo bwa mbere nazumva. Oya, ndakomeje, ndakomeje. Supposed to hear of this. Cyangwa Nsubiza, nsubiza, nkeneye ngo nsubire, nta magambo menshi, nsubiza. Funke! Umugabo wanjye ni ibiki idafite? Nsubiza. None se chéri, wibagiwe ko ndi umwisilamu, ko tuhora mu musigiti? Ugiye kuvuga ibyo kwahukana, wibagiwe ko ibyo kwahukana ari iby'amakafiri? What? Haguruka, iyo mgiye guhaguruka, haguruka, hagoroka, birinduka, birinduka. Chéri, tena ni ibiki sikari? Birinduka, birinduka, birinduka. None se chéri, wibagiwe ko ariko akamisi kawe ka buri munsi guhora ubyina amagambo garyoshye? Birinduka. Wabibagiwe? Birinduka, turunwa, birinduka, turune, birinduka. Chéri, wawe ndabona nayindi. Ongera birinduke, ongera birinduke. Chéri, kubera n'imitomo zose igandera ndabamaze kugira n'ivodo. Ifoto, ongera birinduke, njye nta ibyo ndi kureba, ongera birinduke, ongera birinduke. Ndarusha umugabo wanjye, ndarambiwe. Eh. Ndarambiwe, mugabo Ongera wanjye. wicare, nakubonye, wicara, nakubonye. Eh. Ntabwo nari mbizi, ntabwo nari nzi impamvu utahukanaga. Kandi mugabo wanjye, kuko ufite kwako nari iby'abana, tukaba tumaze gukura. Ujya kutahukana ubonaga nta wundi mugabo wabona. Funke! Naho njyewe gafifi agahinda, njyewe gafifi ngo mfite umugore, naho ubundi njyewe nagiye mu shamba ntazi inkoni y'agakecuru. None se umugabo wanjye, ago magambo uri kuzana ngo ni ibiki pe? Wibagiwe njyewe nabwo tumaze gusaza, umaze kugera mu myaka 14, umaze gusaza. Reba, twashakanye nta bwanwa ufite, none reba umaze kubugira, njyewe maze kugira imyaka 40. Utangiye kuvuga ngo ntabwo dushaje? Umugabo w'14, umugabo ufite imyaka 14 agiye kuvuga ko udashaje? Ikibazo naje kugira, nisanze ndi umusaza, sinabaye umwana, sinabaye n'uruhinja, sinabaye umusore, sinabaye umugabo w'igishika. Nagiye kwisanga nsanga ndi umusaza, nashaje kera, narahumiye kuri sugar mummy y'umukecuru, sugar mummy, sugar kecuru, narahumiye nisange ndi umusaza. None umugabo wanjye, si wanguye mu busugi? Umaze kunsaziza, none umaze kumbararwa, niba umaze kubona abandi bashere, ntago mbizi. Umaze kumbararwa ngo none ndashaje. Umugore umaze kugera mu myaka 40, nawe uri mufite 14, none ukuvuga ngo ntabwo dushaje? Reba mwana wacu Bwisu, Bwisu, ngwino hano bakurebe, urebe aho umwana wacu amaze kugera. Icara hariya, uwa nyoko, uwa nyoko, umwana mubi wa nyina, uwa nyoko. Reba umwana aho umaze kugera, umugabo muzima twarashakanye amaze kuvuga. Uretse ikibazo n'igisubizo, madamu, njyewe mfite imyaka 14, Yesu afite nawe 14. Yesu ngera turamahasha, ahubwo njyewe naraje nsanga mu rugo najemo harimo rutura. Gisu, uri umugabo mu bandi, nawe sha uri umugabo mu bandi, uri umugabo mu bandi. Ondoka kwanza, ondoka, ndacyari tongana na nyoko. Ondoka, ondoka, ndi kumwe na nyoko, ondoka. Jewe madamu, ni wowe mbwira. Umwana w'imyaka 14 ukampangara ndagahinja kagatonyo amazi ko gutwara mu nzu, agahinja ko kuzura uraboneza bebe bebe bebe. Oya, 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 oya. Ego kumana nakumira koko uraganja kabi. Kagatonyo. Abanyarwanda ndago babesha ndago miga itatu. Wewe guca kuntu umaze kumera ngo ndago wari wasaza. Washakanye nawe ndabwangu ufite, none rero umaze kuba umusaza, umaze nyewe ndakana kagatonya, akana kagatonya. Umugabo umaze kugira umwana ungana nawe urakana kagatonya. Ukambwira mbega uragenda urampangara umwana ungana nkanje unyikubita. Icyakora mada, icyo nkubwiye cyo, njyewe naho ubundi ndi umuswa wigeze ibuye pe, ndi umuswa wigeze ibuye, ndi umuswa wigeze ibuye. Uri agasozi ntashobora, uri agasozi biruhanya ntashobora kuzamuka. Umugabo wanjye, ugiye kuvuga ko uri kunyenga? Ubwo nubwo mfite kano gasura kanje keza kameze nk'agapfunsi, uzi ngo nta muntu wagakunda? What? Eh? Agasura kanjye nubwo uri kukareba gutya, kano gasura keza kameze nk'agapfunsi, uzi ngo nta muntu wagakunda? Uwagakunda ni umuntu w'umusaza mungana aguma kanya, naho njyewe umwana w'agahinja k'agatonyo, mbega ndi umwana wo konga, ndagahinja k'agatonyo. Uri ikiwerewere walahi. Reba mu kirori iminkanyara, amaso gamaze kuba umweru nk'agipusi. What? Njyewe agahinja k'agatonyo umpangare? Warampumanyije, umpumanyije ndi muto, umpumanyije ndi muto. Umwana tungana ngo ninjye wamubyaye, umpumanyije ndi muto. Ariko mugabo wanjye, n'ubundi ko dusenga warekana nago magambo tugakomeza ibya kera. Uzi ukuntu ngukunda? Kunkunda ni ukunyonga amaraso, meze nk'utangaga amaraso ku bitaro 300. Ni ukunyonga amaraso, nta rukundo rurimo. Sugar mommy ku gahinja, ubwo ni urukundo, iyo ni violence. Kwanza madamu, iyi nkweto, ongera uhaguruke kwanza. Mbese umugabo Ndagusabye, wanjye- haguruka, haguruka, haguruka. Mugabo wanjye, muri kumesha mugabo wanjye, kandi kameze igihe cyose. Iyi nkweto yabaye nini. Icyara nabonye da, nabonye ako gasore k'agapfunsi, nabonye inkweto, dore ngo iraba nini. Umugabo ufite 14 ubwo ntabwo ashaje? Inkweto ni bote rya kamuduga. Warekana nago magambo kagenda cyagukunda. I love you. I love you. I love you. Ayikwanga iyo nanjye noneho ayikwanga iyo. Cyangwa wabonye abandi bantu? Iyi nkweto yabaye nini, yabaye nini, yabaye nini. Niyo nakwambara amasogisi umuzungu nkajya kuyagura nkayagerekeranya, nkayagerekeranya. Iyi nkweto ntabwo yambwira. Naho ubundi madamu, urashaje, uragiye, wanze umwanzuro ukomeye. Ahubwo urugendo rwiza, mes condoléances, ruhukira mu mahoro, uzabatashe, ruhukira mu mahoro, ruhukira mu mahoro. Hahirwa abapfa bapfiriye mwami, imirimo y'abigenda ibaherekeje. Imyaka ziragusize, utabaruke nk'intwari. Condoléances. Naho ubundi njyewe ngiye gushaka abana tungana kuko ndi umuswa wigeze ibuye. Mes condoléances, ruhukira mu mahoro. Mugabo, uranyanze. Njya gushaka abo tungana uzaba Koko? wamenya. Uranyanze mugabo wanjye. Uruhukira mu mahoro. Mugabo, uranyanze, nta kibazo, genda.